Kurya utoza intoki. Yego, kurya utoza intoki. Ese ni ibihe bimenyetso biranga umwana wagwingiye? Harimo ibiro bike, intege nke. Umusanzu wacu ni uwuhe? Twese. Ni ubukangurambaga bushingiye ku cyerekezo cy'igihugu. Ubu turi kugerageza gukoresha abana mu kurwanya igwingira, turebe ko hari umusaruro bizatanga nibura kurusha imbaraga zindi zari zisanzwe zikora. RAB yacu intego yayo ni ukurwanya igwingira mu bana bato. Ese ni ibihe bimenyetso biranga umwana wagwingiye? Harimo ibiro bike, intege nke, uruhu rumeze nabi, uburebure budahuye n'imyaka ye, aba ari muto cyane ugereranyije n'imyaka ye, abanira kuvuga atinze, abakunda gukina no kurwaragurika. Ibyo nibyo bimenyetso. Ni gute twafasha uwo mwana wahuye n'igwingira? Twamukangurira kurya indyo yuzuye, ariyo igizwe n'ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Umusanzu wacu ni uwuhe? Twese duhagurukire rimwe turwanye byimazeyo igwingira mu bana bato b'u Rwanda, maze ubuzima bwacu butembe itoto. Ibyo nibyo shema ryacu. Turabasuhuje. Yego. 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 Umuvugo: turwanye igwingira ry'abana bato. Bavandimwe, mutege amatwi neza, ndaje mvuga ku ngingo ikomeye. Ni ikibazo gitera agahinda, ni igikomere ku muryango nyarwanda. N'igwingira ni igihombo gikabije, ni indwara itica nk'izindi zose, ariko iragenda bucece ikangiza byinshi, ikabuza umwana gukura neza. Ese umwana wagwingiye agaragara ate? Ni wa mwana wari ukeye ku isura ariko ufite intege nke n'ubwenge buke, umubiri muto, umutwe munini ku mubiri woroshye. Ubwonko bwe ntibukura neza, ashobora gutinda kuvuga, gutekereza, yicara mu ishuri nk'abandi bose, ariko ibyo yigishwa bikamunanira. Ese turabyemera koko? Twarebera iki? Aho gukira kwe si uruhare rwacu? Ese ninde utifuza kubona umwana akura aseka, yiruka, yiga, akanigira inararibonye? Nimundeke mbabwire ikibitera. Igwingira si umuvumo, ni uburangare, ni imirire mibi y'abana bato, ni ukutita ku isuku y'ubuzima bwabo, ni ubukene bushingiye ku bumenyi buke. Naho usanga abana batarya ifunguro ryuzuye, bagahabwa igikoma cy'ifu imwe gusa, bagatungwa n'amata make cyangwa nta na make. Cyangwa dufite amasaka, ibigori, ibishyimbo, imboga nyinshi, imbuto n'amata. Dufite amatafari twubakisha inzu kugira ngo tubake ubuzima bw'abana. Mama, teta, sogokuru na nyogokuru, mugire uruhare, mureke kwita gusa ku biribwa byinshi, ahubwo mujye mushyiraho ubwitonzi n'ubumenyi, mugaburire abana indyo yuzuye, si yuzuyemo gusa ibifu. Ba se b'abana, mwitabe inama z'abajyanama b'ubuzima, mureke kuguma mu kari, mwitabire ibiganiro, nawe mwungukire uko mwafashe urubyaro, kuko umwana ni uwanyu kurusha undi uwo ari we wese. Turwanye igwingira twese hamwe. Abarezi batanga ubumenyi n'urukundo, abaganga batanga inama z'ingenzi, abayobozi batanga umurongo usobanutse. Twegere imiryango ifite ibibazo, tuyifashe kubona ibiribwa bihagije, dushyigikire imishinga y'imbabura itangiza imyaka yere neza, izagaburira abana bose. Mwarimu, ujye ubwira umubyeyi uti: "Fungurira umwana wawe uko bikwiye," ntiwumve ko ibiryo ari ibyo guhaza gusa, ni ibitunga umubiri n'ubwonko bikamukomeza. Banyarwanda, nimutwumve neza: iyo turwanya igwingira, turengera ubuzima, tuzamura igihugu, tugabanya ubukene, tuzamura ireme ry'uburezi no kwigira. Nuko rero niduhaguruka twese, twemere ko igwingira atari umuhango, ahubwo ni ikibazo gikomeye gisaba igisubizo. Dushyire hamwe nk'abana b'u Rwanda. Turwanye igwingira, turwanye uburangare, dufashe abana bacu bakure neza, baturinde ejo hazaza habi. Umwana wakuze neza ni ishingiro ry'igihugu gikomeye. Bari abasizi basiga mugasigara musiganuza. Abahemeye Christian. Mukamisha Mpano Vivine. Kwizera Enoke. Murakoze. Iyi ni club ikorera mu rwunge rw'amashuri rwa Mutagatifu Nikora. Ikaba ari club yashinzwe kugira ngo ibungabunge ubuzima bw'abana, cyane cyane mu gushaka uburyo gusobanukirwa, kumenya no kwigisha icyo bita kurwanya imirire mibi. Iyi club rero imaze igihe kitari kinini ishinzwe, dufite nk'amezi 5 dushinze ino club. Ifite abanyamuryango 50. Dusanzwe dukora rero iminsi 2 mu cyumweru, dukora ku wa gatatu no ku wa gatanu. Uko mwabonye aba bana rero, ni abana bishimye kandi bakereye kumva ko bagomba kujya bafasha abandi bana kumenya indyo yuzuye, ibiyigize. Nk'uko mwumvaga muri slogan zabo, bagaragazaga indyo yuzuye, umwana wahuye n'igwingira ibimenyetso aba afite, banagaragaje n'uburyo bagomba kugira ute bashobora gufasha uwo mwana kuva mu igwingira. Mu ijambo ryabo bigeze bavuga ko bashobora kubwira uwo mwana babona ari mutoya, bakaba bashobora kubwira ababyeyi babo, nabo bakajya kureba wa mubyeyi bakamubwira bati: "Wa mwana kugira ngo ave mu kugwingira ashobora kurya indyo yuzuye igizwe n'imboga." Bavugaga ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga n'ibirinda indwara. Ubwo nibwo butumwa bwabo batangaga uyu munsi. Bari bateguye indirimbo y'ikaze nk'uko bayigaragaje, bateguraga na slogan irimo ubutumwa bwabo, bagaragaza club yabo, intego yayo. Bari banateguye umuvugo, ari nawo tumaze kubona. Baraza kunyuzaho indirimbo ya nyuma, ariko nabo bakereye kumva ubutumwa bwanyu bw'uyu munsi, dore ko babategereje bafite amatsiko menshi. Murakoze cyane. Rero nishimiye kuza kuganira namwe kugira ngo mbere na mbere ndebe ibyo mukora cyangwa tubabwire n'icyo tubifuzaho. Mu by'ukuri iyi club yanyu ni imwe mu ma club dufite makeya mu gihugu, twatangirijeho nka pilote ku bufatanye na World Vision mu mushinga bita Enough Campaign. Ni ubukangurambaga bushingiye ku cyerekezo cy'igihugu. Ngira ngo murabizi neza yuko. Mu myaka 7 ishize, igihugu cyari cyarihaye intego yo kurwanya igwingira mu bana kuva kuri 38 kugera kuri 19%. Byarananiranye, imyaka 7 irangira tugeze kuri 33. Dufite 33% y'abana bagwingiye. Ni abana basaga miliyoni hafi n'900,000 ushyize mu mibare mu gihugu hose. Murumva atari benshi? Ni abana benshi cyane. Noneho rero ubwo bimaze kugaragara yuko abana bakomeje kugwingira, muri manda y'umukuru w'igihugu y'imyaka 5 iri imbere hashyirwamo gahunda y'uko nibura tugomba kuvana kuri 33% turiho uyu munsi wa none, cyangwa ubushakashatsi buheruka, tukagera kuri 15%, sibyo? Biza kugaragara yuko imbaraga zose igihugu cyazishyizemo. Dukoresha abantu bakuru mu kurwanya igwingira, birananirana, imibare ikomeza kuba myinshi. Turavuga tuti dukoresheje abana byatanga iki? Ubu turi kugerageza gukoresha abana mu kurwanya igwingira, turebe ko hari umusaruro bizatanga nibura kurusha imbaraga zindi zari zisanzwe zikora. Rero nta nubwo tuzabikora cyangwa tuzakoresha abana binyuze mu bintu bibavuna. Murazi ko abana tugomba kubakoresha ibintu byo ku rwego rw'abana nyine. Ikintu cya mbere twifuza ni uko mugira amakuru, muhabwe amakuru yose ashoboka nk'uko numvishe mubizi yo kurwanya igwingira. Igwingira ni iki? Umwana ugwingira afite ibihe bimenyetso? Ni uwuhe musanzu wacu twatanga nk'abana mu byo dushoboye kugira ngo turwanye igwingira? Mukabanza mukagira amakuru yose ashoboka ajyanye n'igwingira, ajyanye n'imirire myiza, ajyanye indyo yuzuye n'iki. Icyo ni cyo kintu cya mbere twifuza, ko mugira ayo makuru nk'abana, sibyo? Mukamenya ko n'igwingira ririho, ko hari abana bagenzi banyu bagwingiye, sibyo? Mwamara kuyamenya, turifuza yuko muyaganiriza abandi namwe. Niba muri abana 50, hano higa ibyo byose abana barenga 50, ubumenyi mufite mugomba kuzajya mubusangiza abandi bana, mugasaba umwanya kuri rassemblement, bakabaha umwanya, mukaganiriza abandi bana bagenzi banyu, mukababwira ibyo muzi ku kurwanya igwingira ry'abana, mukababwira ko igwingira rihari, mukababwira n'ibyo muzi, amakuru bakayamenya, sibyo? Icyo nicyo cya kabiri twifuza yuko mutanga ayo makuru. Icya gatatu, ibyo mwigiye hano cyangwa ibyo mwamenye ku igwingira, mugomba no kujya mu rugo mukabibwira ababyeyi iwanyu. Baba bagiye guteka, mukavuga ariko mama, indyo yuzuye batubwira ko iba igizwe n'ibi n'ibi, mukareba ko mu rugo iwanyu murya indyo yuzuye, sibyo? Mugatanga amakuru, mukaganiriza ababyeyi, mukababwira ati twize ibi n'ibi, twize ibi n'ibi, twize ibi n'ibi, turumva indyo yuzuye igizwe n'iki, turacyafite abana bagwingiye, umusanzu wacu ni uwe, sibyo? Mukabiganiriza ababyeyi, sibyo? Ikindi twifuza kuri mwebwe ni ugukora ubuvugizi ariko ku rwego rw'abana. Niba mubonye umwana wagwingiye aho mutuye, niba mwamaze kumenya ibimenyetso by'umwana wagwingiye, mwamubona aho muturanye mukabona afite bya bimenyetso, mukegera ababyeyi, mukaba mwakwegera abajyanama b'ubuzima cyangwa inshuti z'umuryango. Si murazizi? Mukababwira ati ariko hari umwana tubona wagwingiye, kubera kuko World Vision ifite gahunda yindi yo gufata abana bagwingiye bakabashyira ku mirire myiza iminsi 12, bakava muri wa mutuku cyangwa muri wa muhondo, none tugasigara dukurikirana ngo ntago basubiyemo. Hariho na gahunda zo gufasha abaturage kugira ngo batere imbere mu bikorwa by'iterambere. Niba hari abari bafite abana bagwingiye kubera ubukene, ibyo kintu kikavaho, sibyo? Ikindi tubifuzaho ni uko turifuza ko muzajya mugira n'uruhare mu kureba ibijyanye na school feeding hano ku ishuri. Se murya mute? Za ntungamubiri z'ibiryo murya ziruzuye, sibyo? Mwarangiza mukaganira n'ubuyobozi, mukababwira ati ariko tumaze gusobanukirwa n'indyo yuzuye, ibiryo turya turi kubona haburamo iki n'iki, iki n'iki, tutazagwingirira ku ishuri, sibyo? Ikindi ni uko turi gutegura kuzajya tubakoresha amarushanwa. Mwebwe nabonye mubigeze kure, kurushanwa n'abandi bana mu mivugo, mu mbyino zirimo ubutumwa bwo kurwanya igwingira, ku buryo muzajya muhangana kuva hasi kugera i Kigali, tukabahuza n'abo mu tundi turere twose, sibyo? Mube mwitegura, ubwo mu minsi iri imbere tuzabarya akara ko amarushanwa yatangiye, sibyo? Dushaka ko ni ukuvuga ngo icyo twifuza mufasha nk'abana mu bukangurambaga bwo kurwanya igwingira, si na ngombwa ngo mugende mutange ikiganiro nk'abana. Mushobora gukoresha izi ndirimbo muvuze, iyi mivugo muvuze, izi mbyino zanyu zirimo ubutumwa, sibyo? Muzajye munabwira n'ikigo babatumiraho ababyeyi, inama y'ababyeyi, mubabwire twebwe turifuza nk'ikigo ko mudutumiraho ababyeyi bakaza tukabaganiriza ku bijyanye n'igwingira, ku buryo aho dutuye cyangwa aka karere kacu nta mwana n'umwe twifuza kuzabona yaragwingiye mu myaka 2 iri imbere, sibyo? Muri kubyumva? Nta mwana twifuza kuzana yaragwingiye mu myaka iri imbere cyangwa amezi angahe ari imbere. Mugatanga ubwo butumwa, mugaha ababyeyi ubwo butumwa, sibyo? Mukabasobanurira indyo yuzuye. Nabo barabizi, ariko mukongera mukabibutsa, mukababwira ko noneho mukwiye gufatanya cyangwa bakwiye kumva abana ko nta mwana dukwiye kubona yaragwingiye, sibyo? Ikindi ni uko turifuza yuko namwe mugira uruhare mu kurwanya igwingira. Niba hano wenda nta karima k'igikoni gahari, mushobora kugira uruhare mu gukora akarima k'igikoni ku rwego rw'abana. Iwanyu mu rugo mushobora kugira uruhare mu gukora akarima k'igikoni, sibyo? Kugira ngo namwe nyine mutange umusanzu wanyu kurwanya igwingira, ariko mugakora nk'uko nabibabwiye ibyo mushoboye biri ku rwego rwanyu. Ntabwo tubifuzaho ibintu bihambaye byo kuvuna abana. Turifuza ko mukora utuntu tworoheje ariko dufite uruhare mu kurwanya igwingira mu bana, sibyo? Ku buryo ya myaka 5 turi kuvuga ngo iri imbere, turifuza kuzaba twageze kuri 15%. Byanaba byiza muri Nyamasheke iyo myaka ishize tugeze kuri 0%, nta mwana n'umwe dufite wagwingiye. Si uko twabonye yuko ntabwo ari uko tubuze ibyo kurya, ahubwo ni uko wenda ababyeyi bamwe ntibasobanukiwe n'indyo yuzuye icyo ari cyo, ntibazi kuyitegura wenda, sibyo? Ubwo tukamenya yuko amakuru yose nabo bayabonye, kugira ngo cya kibazo cyo kurwanya igwingira ry'abana kibe cyakemuka burundu. Ikindi ni uko n'ubundi tuzakomeza kubaba hafi, tuzakomeza gufatanya namwe kugira ngo, sorry, tuzakomeza gufatanya namwe kugira ngo umusanzu wacu cyangwa icyo tubifuzaho nk'abana ugaragare. Ikindi, muri buri karere tugiye dufitemo ibigo bibiri turi kugikoreramo igerageza. Ni ukuvuga ngo ubu dufite gahunda yo kugerageza niba gukoresha abana mu kurwanya igwingira bishoboka kugeza mu kwa cyenda. Dufite gahunda yo kugeza mu kwa cyenda. Nibigera mu kwa cyenda tukabona bishoboka, tuzahita dukora no mu bindi bigo by'amashuri byose imyaka 5. Ariko nitubona bidashoboka tuzabihagarika, sibyo? Nitubona bidashoboka tuzabihagarika. Ubwo turifuza ko nyine kamwe namwe muzagera mu kwa cyenda mufite ubuhamya bw'ibyo mumaze gukora cyangwa by'impinduka, mukuba ati hari umwana wari waragwingiye, ubu ntakigwingiye, amakuru yose ababyeyi barayabonye n'iki, ibintu nk'ibyo ngibyo, sibyo? N'abanyeshuri bagenzi banyu. Mu by'ukuri navuga yuko nicyo tubifuzaho. Club yanyu ni club igamije impinduka zikomeye cyane. Murumva ko mufite intego ikomeye cyane, sibyo? Niba namwe mushaka twifuza yuko nk'abana mudufasha kugira uruhare mu kurwanya igwingira y'umwana. Bugiye amaze gusobanukirwa, n'abantu bakuru baba basobanukiwe, sibyo? Ndumva wenda nta byinshi navuga. Nicyo tubifuzaho, nicyo twifuza yuko mutanga umusanzu wanyu, kandi nkabizeza yuko tuzakomeza kubaba hafi, tuzakomeza kubakurikirana, tuzakomeza kubafasha ibishoboka byose kugira ngo club yanyu ibe umusemburo w'impinduka ku bijyanye no kurwanya imirire mibi n'igwingira mu bana. Ikindi, ibijyanye n'isuku nabyo babasobanuriye ko isuku nkeya nayo ni imwe mu ishobora gutuma umwana agwingira, sibyo? Ubwo muzajya mudufasha ku bijyanye n'isuku. Mbere na mbere mubanze mugire isuku mwebwe ubwanyu, sibyo? Mutoze n'abandi bana kugira isuku, sibyo? Noneho niba naho mubona wenda hatari isuku, mube mwabasha gukora ubuvugizi. Ndababwira akantu gatoya kamwe gusa tutavuze. Wowe. Ikintu cyane twakitondera ni ukugira isuku. Arakoze cyane. Mwari muzi ko n'umwanda buriya ushobora gutera igwingira? Gute? Jackie, tubwire ukuntu umwanda watera igwingira umwana. Yego. Ibiryo wariye nta kamaro bikugirira. Kubera iki? Kubera yuko biba birimo umwanda. Yego. Ushobora kurya ibiryo byiza ariko byaba birimo umwanda ntibigire akamaro bikumarira. Dushobora kugira umwanda rero gute? Nka hano ku ishuri, buriya twagira umwanda gute byatuma ibiryo turiye bitatugirira akamaro? Jackie? Igihe twaba tutogeje amasahani cyangwa ibiyiko cyangwa amafoke. Yego, nawe ngwino. Kurya utoza intoki. Yego, kurya utoza intoki. Hari igihe tubona ibiryo tugahita dukubitamo intoki tutoze. Ibyo rero nibyo nshaka ko mumenya cyane, mukajya mubikangurira abandi bana, sibyo? Yaba hano ku ishuri cyangwa se no mu rugo, cyane cyane abana batoya. Kandi mwebwe ndabona mumaze gukura. Barumuna banyu murabafite? Mujya mwibuka kubakarabya mugiye kurya? Yego. Mujye mwibuka kubakarabya mugiye kurya, mubabuze kurya intoki. Hari abantu bajya barya intoki, na hano njya mbabona. Kurya intoki ni bibi. Kubera iki? Kubera ko mu nzara haba harimo imyanda, noneho akana gatoya ko kagenda gakora ibintu byose kabonye kakaba kashyira mu kanwa. Ibyo rero nabyo bigatuma karya imyanda, noneho muri ya myanda haba harimo iki? Amagi y'inzoka. Murabizi, inzoka buriya amagi yazo ntabwo tuyabona, aba ari utuntu duto cyane turi mu nzara, turi mu ahantu hose. Rero ibyiza mujye mubafasha, mubakarabye intoki igihe bagiye kurya. Nubona ari gutamira intoki umubuze, hanyuma kandi mubwire n'ababyeyi ko nabo bagomba kwita ku bana, bakabategurira ibiryo neza kandi bifite isuku. Ba nyakubahwa rero abayobozi bacu, turabashimiye. Iyi karabu tuzakomeza tuyibungabunge ku buryo izatanga umusaruro. Turabashimiye, Imana ibahe umugisha.